nyine hari izindi nzego zihisha inyuma y'urubanza rwacu kandi zikomeye n'abandi bantu bakomeye aho ngaho baba hanze bituma nyine duhora turenganywa ariko twizeye ubuyobozi bw'igihugu cyacu twizeye Perezida wa Repubulika kuko yatugiriye neza ubwo twamwandikiraga nibyagezweho turabimukesha yadukoreye ikintu gikomeye cyane Urubanza rwari kuburanwa kwisambirizamo nk'uko byagaragaraga kuri gahunda ariko ibintu ntiyago byigeze byubahirizwa habe namba kuko urubanza rwatangiye hagana saa tatu n'iminota 55 nabwo ikoranabuhanga riza kuba imbogamizi umushinjacyaha tubabona murafungwa Ibyatumye iburanisha rya none ritangira isaa tanu n'iminota 45 z'amanywa iburanisha rya none kuri uyu wa kabiri tariki 20/2/2020 nibwo urukiko rwisumbuye rwaburanishije ubujurire bwa Kayihura Kasiye ndetse na nyina umubyara Musabye Yezu Madeline aho bakekwa kugira uruhare mu kwica abana bo mu muryango wa DISI DIDASI bakabajugunya mu bwiherero nyuma akaza kubaho amakimbirane hagati y'abavandimwe bo muri uyu muryango ari nabwo amakuru yamenyekanye ko abana bo muri uyu muryango wa DISI DIDASI bishwe nabo muri uyu muryango bakabata mu bwiherero nyuma iyi mibiri yaje gukurwa muri ubu bwiherero kugeza kuri ubu ngika bitarashyingurwa ni kimwe mu byashenguye abo mu muryango wa DISI DIDASI nk'uko umwe mu muri uyu muryango yabigarutseho ku isi ikintu cyambabaje cyambere ni genocide ariko ibyo nakorewe mu nkiko birenze genocide kuko nge nabonye ari nko kunyica urubozo byarambabaje cyane hari n'igihe kigera umuntu akumva buze icyo avuga iyo ndahera ku mibiri idashyinguwe kugeza uyu munsi biturutse ku buhamya bw'inyobo bwa executive w'umurenge wari umurenge wa Kibirizi witwa Habineza Jean Baptiste Nuwa promoteri wo kuba tudashyinguye imibiri idashyinguye kiryamye hariya mu Rwanda hose nzi ko nta hantu higeze hamara imibiri umwaka amezi abiri idashyinguye cyangwa atatu iyacu imaze imyaka ibiri kubera gitifu watanze ubuhamya bw'ibinyoma karigisa imibiri ikaza kuyigarura akaza kuyigarura nyuma nkatangazwa n'ukuntu akiri intore iyo muryango iri mu kazi akaba ari mu kazi akiri intore rwose ibijyanye n'ubujurire bw'abaregwa basaba ko bakagombye kurekurwa ngo bakagirwa bere bishimangirwa n'ubunganira mu mategeko aho yagize ati nitwa Bizumire Felix nkaba ndavuka nkaba muri uru rubanza nunganiye abaregwa icyaburanwa uyu munsi ni ubujurire bw'urubanza rwahereye mu rukiko rw'ibanze rwa Busasamana ababuranaga bababere hanyuma rubanza ubushinjacyaha burarujuririra rugera ibutare none haba abaregwaga bahanishwa igihano cya burundu twahisemo rero kujurira kuko twumvaga icyo gihano kidakwiye cyane ko nta n'ibimenyetso bifatika bigaragara muri uru rubanza bibashinja icyaha nicyo rero twaburanaga ariko twageze mu cyumba cy'iburanisha hazamurwa inzitizi yuko urukiko rudakwiye kwakira ikirego kuko nta handitse ko rwakira ubujurire bwa kabiri natwe tukaburana tuvuga rero ko rwakira ubujurire nimba rwakira ubujurire kandi n'urukiko rukuru rukaba rwakira ubujurire rwa kabiri urugereko rwarwo ntibyarubuza kwakira ubujurire narwo ndumva muri make ari cyo twaburanaga twaburanye ku nzitizi yo kuvuga ko twajuririye urukiko rutayifitiye ububasha urukiko rwarabakatiye burundu mukajurira mu bujurire bwa kabiri ari nacyo gisa nk'icyateje umwuka utari mwiza muratubwira no kubijyanye n'indishyi irimo kuregerwa icyo mwayivugaho ubwo wabunjyanye mu ntandaro y'urubanza intandaro y'urubanza nuko mu muryango wa kabiruka utakibaho ahari Madeleine nyina w'abana Aloysia na Cassien Kayihura bashwaniye mu rugo havugwa amagambo
noneho mu magambo yavugwaga uwitwa Ruizira avuga amagambo aravuga ati uravuze ngo wankubita ukanjugunya mu musarane noneho bukeye iyo mvuga ijya mu baturanyi irahindurwa ivuga ko ari Kasiyane bavuze ngo nagukubita nkakujugunya mu musarane nkajya nkwituma hejuru nkuko mbikorera abana bo kwa DISI DIDASI ibyo rero abakiriya babimbwiye numvise harimo uburenganzira bwabo bukwiye kwitabwaho bakunganirwa kuko mu Rwanda umuntu wese arunganirwa ntangiye urubanza rero naje kubona ko intandaro ariyo icyo gihe bashwanaga no kuvuga Ruizia na Kasiyane hari umugabo umwe witwa Mutabaruka ngorufani akaba ari umuntu utuye mu metro 30 zo kwa Kabiruka tukamubaza tuti ese ayo makuru nimba wari uyafite na mbere hose kuki utayabwiye gacaca ngo yango nayumvanye Kasiyane ariko mwibazwa rye agenda yivuguruza mbere avuga kwa ayo makuru atayazi ubwa kabira akavuga ko ayo makuru yazi koko Kasiyane yabwiye Aloyse ayo magambo ariko noneho ubwa gatataka hari n'ikindi yivugira ko uwo musarane waguwemo umuntu utarahigwaga habayeho kwihanira bamujugunyamo ni nayo mpamvu hari urundi rubanza rutari urunguru rwabangaba ruregwa gitifu wa Kibirizi kuko yahamijemo ko umuntu babonye ari umwe kandi mukuru hari nabandi benshi babihamije niyo mpamvu rero twumvise tugomba kunganira abaregwa kugira ngo ukuri kuzagaragare urukiko kuba ubushinjacyaha bwarajuririye umwanzuro wa mbere urukiko rwabagize abere bamara kujurira hakanzurwa ko abunganira bakatirwa burundu ibi byatanzihe kuri mwebwe ese ku baturage bo bavuga ko kavuyemo imibiri y'aba bana bo kwa DISI DIDASI ndetse bakanabisanisha n'impuzankano y'imyenda y'ishuri bari bambaye kandi babasanganye ibyo mwabitubwira hiki ibyo hari ivuguruzanya ryinshi riri muri dosiye umwe avuga ngo bavanyemo batanu undi akavuga bane undi akavuga batatu n'uwajyaga kurega yavugaga ko ari batanu ariko ubu hasigaye babiri ndetse hari n'indi dosiye yagombaga kuba iri kumwe n'iyo ariko ipanga ukwayo kugira ngo bongere bafungwe kuko iyo umuntu arekuwe akurikiranwa ari hanze bavuga ngo noneho wa wundi bavuga ko bamujugunyemo bihanira noneho habaye uhigwa inyanza barabarekura kuko uwo muntu hari habonetse abamwireze muri gacaca bamwishe bataraba mu mifungirwe inyanza umucamanza arabarekura urukiko rurabarekura bigeze ibutare babatumira ku buryo budafututse barabashimuta bafata icyemezo ngo babatumiye kuri telefone bafata icyemezo kimanuka kijya kubafata barafungwa kugira ngo badakurikiranwa bari hanze ariko ikigaragara ari iyo mibiri bavuga ngiyehe nigiriye ari urukiko rwa Busasamana rwageze Kibirizi nanjye bitarakomera nagezeyo ndareba baranyereka ntabwo nahabonye imibiri myinshi ni nacyo cyatumye numvise bari abantu bagomba kunganirwa kugira ngo urukiko ruzashyire ku meza ibimenyetso bitangwa n'ababarega n'ibimenyetso nabo batanga biregura hanyuma rutanga ubutabera ngeza ku hararegerwa indishyi ubu hararegerwamo indishyi ni ukuvuga ngo urubanza rw'inshinjabyaha iyo rurimo uwumva yarangirijwe ashobora kuregera indishyi ngira ngo uzegera ni Devota Kayisire rero avuga ko yari umuvandimwe w'abo bana bavuga ko bagiye kwa Kabiruka bakajugunywa mu musarane ndishyi mwiteguye ko zo kuzitanga indishyi burya ziterwa n'amikoro igihe baba batsinzwe ariko kugeza ubu bafashwe nk'abere igihe baba batsinzwe icyo gihe bashaka mu mutungo wabo zo bakazitanga cyangwa bagatanga izo bashoboye kuko nizo basaba simbona ko umuturage wo kuma yagutunzwe n'isambu ya peyizana yapfa kuzibona ariko ubwo zageraga muri miliyoni 90 gutyo nimba simperuka kureba ku kirego cy'indishyi ariko wenda muraza kubimubaza nawe isambu ya peyizana uyigurishije ntabwo yarenze 5 n'inzu yayo irimo ubwo izindi bazazishyura aho bazagenda wenda bazibonera ariko icyo mbona nuko kugeza ubu hari icyo bita presumption d'innocence baracyarabiri cyane cyane ko uwo mutangabuhamya wari uhari bashwana witwa ngorufani buri munsi aba yinyuramo kugeza ubwo nawe yagiyemo arafungwa afungwa kubera iki ibinyoma rega
nawe afatwa nk'uhishira ibimenyetso kubera agenda ahindagura. Nkumva rero urukiko nirwo ruzagaragaza ukuri. Numva n'inzitizi yazamuwe giye urukiko rutakwiye kuyakira, hanyuma bakashyira dosiye ku meza ikongera ikaburanishwa. Kuko twemera ko inkiko z'u Rwanda zitanga ubutabera, byaba bibahama bikabahama, baba ari abere bakagirwa abere. Metero ari ikintu cyo kwibaza, urasubitswe inzitizi umwanzuro wazo zazwa kuri 17 bigaragara ko urukiko rutagomba kuburanisha ubujurire bwanyu bwa kabiri, murakurikizaho iki? Icyo twakurikizaho twakwitabaza no gusubirishamo urubanza ku mpamvu z'akarengane, kuko ubundi bimenyetso burya nibyo byivugira. Twashaka inzira y'amategeko twanyura kugira ngo barenganurwe. Ariko ubundi ubujurire bwa kabiri ku gihano kingana kuriya ni uburenganzira bw'umunyarwanda, twe twumva n'urukiko ariko ruzabibona. Nimbuhanishwa byibura 15 agira uburenganzira ku bujurire bwa kabiri, nuhanishwa igifungo cya burundu yagombye kubugira, kuko niwe ubuhanishijwe igikomeye. Uwunganira bo mu muryango wa DISI DIDASI yongeye kwibutsa uru rukiko ko rudafite ubushobozi bwo kwakira ubujurire ku nshuro ya kabiri. Nitwa Maitre Ntareport. Muri uru rubanza twarimo nunganiraga Devota Kayisire uregera indishyi. Ku bijyanye rero n'imiburanire y'uyu munsi, nk'uko bivuga, ntekereza ko nta gishyashya kirimo, kubera ko ibyakoze byose nibikurikije amategeko. Ubundi mbere y'uko urubanza rutangira, urukiko rugomba kubanza gusuzuma niba rufite ububasha bwo gusuzuma ikirego rwashyikirijwe. Ni nako byagenze, ariko uruhande rw'urukiko ubundi bavuga ko icyo kibazo n'indemyagihugu nicyo urukiko rugomba kubanza kureba mbere niba rufite ububasha bwo kuba rwasuzuma ikirego rwashyikirijwe. Ku ruhande rw'urukiko rero twabishimye, kubera ko ari urukiko rwakivuze mbere, kandi natwe mu ruhande rw'ubwunganizi bw'abaregera indishyi nicyo twari twateganyije ko tuvugaho. Ubwo rero byabaye amahire kubera ko twabyumvise kimwe. Ikigaragara rero nuko uru rukiko rudafite ububasha bwo kwakira iki kirego, kubera ko ni ikirego cyatangiriye mu rukiko rw'ibanze rwa Busasamana, rujuririrwa mu rukiko rwisumbuye rwa Huye. Kugira ngo rero noneho ubujurire bwa kabiri bwakirwe muri uru rukiko, itegeko rifite icyo ribivugaho. Ingingo ya 41 y'itegeko rigena ububasha bw'inkiko igaragaza igihe urukiko rukuru rushobora kwakira ubujurire bwa kabiri mu manza nshinjabyaha. Ni ukuvuga ngo rero impamvu zose itegeko riteganya ntazari zihuje n'iki kirego cy'uyu munsi. Byongeye noneho hakaza n'ububasha bwihariye bw'uru rugereko rwihariye buburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyaha byambukiranya imbibi. Ntabwo uru rukiko rufite ububasha bwo kuburanisha ubujurire bwatanzwe mu rwego rwa kabiri. Ibyo byose rero bihurije hamwe, usanga nta mpamvu n'imwe yo gutuma iki kirego gisuzumwa muri uru rukiko, ari nacyo rukiko rugiye gusuzuma kugira ngo ruzagifateho umwanzuro. Murakoze. Abo bunganira bavuga ko ibyo bakuru babifata ni n'akarengane, kuko bavuga ko urukiko rwategetse ko abari bashuriye bakagombye bakatiwe burundu, ariko kugeza na n'isaha kuva urukiko rwashyiraho uwo mwanzuro hakirakorwa, birashyirwa mu bikorwa. Ibi bivuze iki kuri mwe? Ibi rero izi ni intege nke z'ubushinjacyaha, ariko nabyo wenda ntekereza ko bwashingiye ku kuba n'ubundi bari basanzwe bafunze no gufunga ikindi cyaha kitari iki ngiki bari kuburana. Ariko kandi itegeko icyo riteganya rivuga ko kuri kiriya cyaha cya Jenoside, iyo uwakiregwaga yakatiwe, ubundi ubushinjacyaha bwagombye guhita bumufata agashyirwa muri gereza agafungirwa icyo cyaha, nubwo yaba yarajuriye.
nikwinga ngo yitegeko ivuga ntekereza ko ari 185 yitegeko rigenga imibonanishije imanza zinshinja byaha kuba rero bitarakozwe ntekereza ko ari intege nkeje ubusinje z'ubushinja cyaha ntabwo wenda bushobora kuvuga ku bwashingiye kuba nubundi abantu bari bafunze ariko nabwo itegeko rigomba kubahirizwa mu gihe cyose icyo dusaba nuko ubushinja cyaha bwa byumva ugashyira mu bikorwa icyitegeko riteganya kuko ubushinja cyaha nibwo burangiza inkiko mu bijyanye no kurangiza igihano ubushinja cyaha nibwo muhesha w'inkiko mu bijyanye no kurangiza igihano ubwo rero nibwo bugomba gushyira mu bikorwa icy'inkiko zemeje abo mu muryango wa DISI DIDASI bongeye gushyirijwe juru bagaragaza icyihishe inyuma y'ibi byose no kuba imibiri y'ababo itari yashyingurwa kugeza amagingo nayo mu kwa munane nibwo nabonye firwanse z'impamvu ubushinja cyaha budakora ibyo bugomba gukora izonizi ya mbere ni yuko metre uburanira wunganira baregwa umugabo umugore we umudamu we niwe mushinja cyaha mukuru wungirije buriya tunaburana hano mu rukiko rw'ibanze umushinja cyaha yaratubwiraga ati mana yanjye ndimo ndahangana muri uru rubanza ariko nzashiduka banjyanye irusizi Urubanza rwanyu ruzanjyana rusizi. Ikijyanye n'isomwa ry'urubanza rwo kuri uyu wa kabiri biteganyijwe tariki 17 z'ukwezi kwa 11/2022 ku isa 5 z'amanywa aho bazarebwa nimba uru rukiko rwabo rufite ubushobozi bwo kwakira ubujurire bwa kabiri cyangwa se abaregwa bakaba bakatirwa igifungo cya burundu nk'uko bagihamijwe n'urukiko. BTN TV mu karere ka Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda ndindahiro Valence Papi.